Dusenya amabanga yose ya Satani, tubohora abo yari yagize imbata, tubakure mu bihome bya Satani. Imbaraga ibisenya yarabonetse, iva mu kwizera amaraso ya Yesu. Aho niho hari ibanga ryo kunesha. Twerereze umusaraba w'i Karuvari, uwo niwo dukandagiza Satani. Genda Satani, nushaka wimanike, twisangiye Umucunguzi wacu Yesu. Aha aha wacu Yesu. Dusenya amabanga yose ya Satani, tubohora abo yari yagize imbata, tubakure mu bihome bya Satani. Imbaraga ibisenya yarabonetse, iva mu kwizera amaraso ya Yesu. Aho niho hari ibanga ryo kunesha. Twerereze umusaraba w'i Karuvari, uwo niwo dukandagiza Satani. Genda Satani, nushaka wimanike, twisangiye Umucunguzi wacu Yesu. Aha aha wacu Yesu. Hamya Yesu ubona nubwo wabizira, tuzapfa tugihamya yuko abatura. Yihamirije yuko afite imbaraga zo kubabarira abantu ibyaha byabo. Abatuye mu isi Imana irabakunda, irabakunda cyane nka bininiwe. None irabingingira ko mwayisanga. Aho niho hariya ku musaraba, aho niho batura imitwaro yabo. Ngaho nimwihute, dore arategereje. Aha arategereje. Hamya Yesu ubona nubwo wabizira, tuzapfa tugihamya yuko abatura. Yihamirije yuko afite imbaraga zo kubabarira abantu ibyaha byabo. Abatuye mu isi Imana irabakunda, irabakunda cyane nka bininiwe. None irabingingira ko mwayisanga. Aho niho hariya ku musaraba, aho niho batura imitwaro yabo. Ngaho nimwihute, dore arategereje. Aha arategereje. Hari igare, dore rirategereje, shoferi waryo ntabwo yaritsimbura. Ategereje ko umugeni yurira, akaritsimbura tukigira iwacu. Abamarayika barategereje, barahengereza bareba umugeni. Isiyoni noneho hatwegereye, ntibigitinze tukitahira iwacu. Aha aha iwacu. Hari igare, dore rirategereje, shoferi waryo ntabwo yaritsimbura. Ategereje ko umugeni yurira, akaritsimbura tukigira iwacu. Abamarayika barategereje, barahengereza bareba umugeni. Isiyoni noneho hatwegereye, ntibigitinze tukitahira iwacu. Aha aha iwacu.